Mu binyacumi bibiri by'imyaka bishize, u Rwanda rwagize ibyago bitabaye ahantu henshi mu isi. Mu binyacumi bibiri by'imyaka bishize, abantu barenga miliyoni muri iki gihugu babuze ubuzima batabwambuwe n'ikiza, ahubwo urupfu rwabo rwarateguwe. Mu binyacumi bibiri by'imyaka bishize, mu 1994 muri iki gihugu havugwaga inkuru itandukanye cyane n'ihavuga uyu munsi. Reka tuvuge ku hantu hamwe hakozweho cyane na Jenoside yakorewe Abatutsi mu buryo butazibagirana. Reka tuvuge ku hantu hamwe uyu munsi hakorerwa ibikorwa bizibukwa igihe cyose kubera umumaro bigirira Abanyarwanda bariho ndetse n'abazaza. IPRC Kigali. Amateka ya Eto Kicukiro ni maremare kuko ari ishuri rimaze imyaka myinshi cyane. Yatangijwe n'abapadiri b'abasaleziyani ishuri ryimukiye hano Kicukiro mu mwaka w'1958. Rimaze kugera hano kuko ryari ribonye icyicaro cyaryo, ryahise rifata izina rya Eto Kicukiro. Ubwo ryakomeje gukorera hano muri Eto Kicukiro kugira ngo ni nacyo gikorwa wavuga cyabanje muri Kicukiro. IPRC Kigali ni ishuri rikuru ry'ubumenyi ngiro riherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro. Iri shuri ryahoze ryitwa Eto Kicukiro. Mu mwaka w'2008 iri shuri ryahinduriwe izina ryitwa IPRC Kigali. Ni ishuri ryigisha ubumenyi ngiro. Iri shuri rifite amashami atanu y'ubumenyi ngiro yigamo abahungu ndetse n'abakobwa. Nyuma ya Jenoside igihugu gitangiye kwiyubaka, habanjemo kwishuri risanzwe, amashuri asanzwe ya secondaire. Muri 2008 nyuma yo gushyiraho umurongo wa politiki wo guteza imyuga n'ubumenyingiro, nibwo ishuri ryongeye gufungura. Icyo gihe ryitwaga Kicukiro College of Technology. Ubu ngubu dufite ibyo byiciro bitandukanye, harimo iyo ADEM, harimo kandi n'icyiciro cya kaminuza n'icy'ishuri rikuru, aho twigisha kugeza ku rwego rwa Advanced Diploma. IPRC Kigali yahoze ari Eto Kicukiro kuyivuga yumvikana nk'ishuri, ariko ku rundi ruhande iri shuri rifite amateka akomeye ndetse n'ishuri rifite igisobanuro gikomeye ku bantu bamwe na bamwe by'umwihariko barirokokeyemo Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se abariburiyemo ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Nari ntuye hano muri 1994, nari mpamaze imyaka igera kuri 3 mpatuye. Aha turi hafi ya Eto, hari nta na kilometero imwe ihari kuva hano ujya muri Eto. Muri 1994 nari nzi neza ko hari abasirikari ba minuware. Ku itariki 8 nabonye dusumbirijwe mu 12:00 duhitamo kujya muri minuware muri Eto. Nahasanze abandi bantu benshi bahahungiye, bakomeretse, abandi baza buri kanya bazana makuru adasanzwe, bavuga bati kanaka yapfuye, kanaka bamwiciye aha. Inkuru nk'izo nizo zari inkuru. Abantu bari bahungiyemo hano harimo n'abahoze ari abarimu muri iri shuri rya Eto Kicukiro. Uwitwa Gatsinda Augustin, hari n'uwitwa Kagenza Emmanuel. Twese twari twajemo hano tugumamo kugeza icyo gihe minuware yadutaye hano iragenda. Hari interahamwe nyinshi zari zitegereje yuko minuware isohoka ubundi bagahita binjira. Bakimara kugenda interahamwe zahise zinjira. Ni intwaro zabo za gakondo n'izi n'abasirikare bafite imbunda basa nk'aho badushyira ku murongo rwose. Ati nonaha ugenda ushaka kwiruka turamurasa. Iri shuri ryiciwemo umubare munini w'Abanyarwanda barihungiyemo baturutse mu bice bitandukanye by'igihugu bahizeye amakiriro. Birumvikana ko bari bafite icyizere cyo kurokokera muri Eto, cyane ko kuva mu 1959 y'Abatutsi bahigwaga mu gihugu, umubare munini w'abari baturiye iri shuri barihungiragamo maze bagatabarwa n'abapadiri b'abaseleziyani banatangije iri shuri. Abaguye muri Eto barimo abari abakozi b'iki kigo mbere ya Jenoside, abanyeshuri
ndetse n'abaturage bari baturutse impande zitandukanye z'igihugu. Aba bari bahunze bizeye ko bazatabarwa n'ingabo za Loni zari zihakambitse. Ibyo aba bari bizeye ntabwo ariko byaje kugenda, kuko izi ngabo zarabatereranye zibasiga muri iryo shuri, zipakira imodoka ibyo zari zitunze byose, zibasiga mu maboko y'abicanyi. Uku niko abantu barenga 5,000 bari bahungiye muri Eto bisanze mu maboko y'abicanyi. Bamwe biciwe muri iri shuri, abandi barashorerwa bajya kujugunywa mu kimoteri Nyanza ngo nabo ni imyanda. Baradushorera batujyana umuhanda wose, tunyura imbere ya Eto umuhanda batujyana Nyanza, Nyanza ya Kicukiro. Cyadutangaje ko tugiye gupfa. Ndibuka zamuka ngi Nyanza naye ndi kumwe n'umusaza w'inshuti yanjye cyane yitwaga Kanyabugoyi Fideli. Yari afite ingofero baraye mwaka mukubita ikibatira cy'umuhoro, yiyamira iyo nterahamwe iti uyu ni nkotanye mbi cyane. Kanyabugoyi biramuyobera arakebuka arambwira ati karase ati turapfa. Iryo jambo rya Kanyabugoyi sinzaryibagirwa, ati turapfa. Uko barangije iyo ako kanama kabo k'ubwicanyi, umwe avugira hejuru ati nimutangire akazi karatangirwa. Uko bakoresha amagrenade, bakoresha imbunda, abantu barapfa bikomeye cyane. Turapfa nako ntabwo navuga ngo abantu barapfa, twarapfuye burundu turapfa pe. Nuko turaraho kuri iryo rimbi ryacu kugeza mu gitondo cya kare, aho twagiye kubona tubona inkotanyi zari ziteye baraksi. Ni ikigo cya gisirikare cyabaga ku Irebero, baratwumva batwaratakaga, twavuzaga induru, urumva abana, uruvange rw'abantu, induru zaravugaga. Imibiri ya bamwe muri aba bantu 5,000 ndetse n'abari hafi yaho bashyinguwe mu rwibutso rwa Nyanza mu karere ka Kicukiro. Nubwo abacuze umugambi wa Jenoside bakoze byose bagamije gutsemba bari bahungiye muri Eto, ntabwo ariko byagenze, kuko hari abarokotse kugira ngo bazagire uruhare mu guharanira ko ibyo bidasubira. Uwo munsi wa 12 mu gitondo, tariki 12 z'ukwa kane mu gitondo cya kare, nguwo iyo navuga ngo ni Liberation Day yacu hari i Nyanza. Ko abanyarwanda bahoze babana neza, bumvikana, bakundana, bafashanya, u Rwanda rwaje kugera hano rute? Nusoma mu gitabo cya Antoine Nyagahene cyitwa Rwanda l'histoire peuplement dar Rwanda ancien race clan ethnie dar Rwanda ancien contemporain, aravuga ngo mututsi e muhutu e mutwa ni amagambo ataravugaga ubwoko, ngo ahubwo yavugaga inzego z'imibereho abantu babaga barimo hatitawe aho umuntu avuka. Akavuga ngo urugero nabaha ngo ni abanama bakomoka kuri binama mwene uyu wa kabiri Gahima wayo umwami w'u Rwanda, ngo abamukomokaho baricanye mu bwicanyi bwa 59, ngo nyamara ku ruhande rumwe hari abiyitaga abanama b'abahutu abandi biyita abanama b'abatutsi, ngo etus reclame de centre de la centre comme binama, kandi bose bavuga ko bakomoka ku musokuruza umwe ari we binama. Ibyo nibikwereka yuko abanyarwanda bari bamwe bari babanye neza. Ababirigi babashije gufata ya makosa yose badukoreye bayatereka ku mutwe w'abatutsi, batangira kujya mu bahutu cyane cyane benshi ko bari barize mu maseminari, bababwira ngo mwabahutu mwe mwibuka ikiboko mwakubiswe, mwibuka shiku. Ako kaga kose rero baraje bakagereka ku mutwe w'abatutsi n'abatutsi bari bateye. Ni gute abantu bakuru barimo abanyabwenge bazi neza ko ari abavandimwe baje kugera aho bica barenga miliyoni mu mezi 3 muri bo? Aya mateka ni yatumye uyu munsi turimo kubara iyi nkuru. Amateka nk'aya niyo yatumye uyu munsi hari umubare munini w'abanyarwanda babayeho mu buzima batakabaye barimo. Aya mateka ni yatumye uyu munsi mu gihugu hari umubare munini w'imfubyi, inshike n'abapfakazi. Iyi ni indi ngingo igaragaza ko Jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe guhera 5/7.
umwana wese wavutse muri icyo gihe n'uwavutse nyuma yaho yanyuze yahuye n'abarimu babiri, umwarimu wa mbere nkubwira n'uwo mu ishuri, ariko umwarimu wa kabiri n'umubyeyi. Uko abatutsi bicwaga, umwana yabonaga se agenda akabikora. Hari n'uwo atubwiye ati njye nabonye papa bagiye gutema inka z'abatutsi batuzanira inyama tubona nta kibazo. Uwo nguwo azakora yumva ko guhotera umututsi ntacyo bitwaye. Noneho uburyo byigishwaga mu mashuri, abana bakuraga babona abatutsi ko ari ikibazo. Ano umuhungu wanjye w'imfura yiganaga n'undi mwana, noneho baza guhura n'inzoka saa sita batashye kurya. Bumve ko ari ikintu babibaga mu bana babo. Noneho bahuye n'inzoka baritaza nk'uko n'uyu yari ari muri wa mukobwa baritaza. Noneho musaza wa mukuru ukuboko aramwirukana, noneho undi mwana aramubwira ngo ese ubwo urajya urirukanswa n'iki? Urabona iyo akurya uratise kubera iki? Reka ngo ni mwene wanyu maze umwana biramurya araza arambaza ati mama ugeze mu rugo ati mama ati dupfana iki n'inzoka? Iryo jambo sinzaryibagirwa mu buzima. Kugira ngo Jenoside ishoboke itegurwa na Leta. Yitwa Jenoside kubera ko ni umugambi utegurwa na Leta hagambiriwe kurimbura itsinda ry'abantu runaka. Ubwo yatangizaga ku mugaragaro imihango yo kwibuka ku nshuro ya 2023 Jenoside yakorewe Abatutsi, umukuru w'igihugu yabwiye abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ko nubwo babuze imiryango yabo ariko hari umuryango umwe w'ingenzi basigaranye, u Rwanda. Nagira ngo mvuge ko mbwira abacitse ku icumu ku buryo bw'umwihariko ko batari bonyine batakaje imiryango, ariko hari umuryango umwe batatakaje ni igihugu. Uyu muryango wasigayemo abantu biyemeje gufasha kubaka ibyasenywe no gufasha kunoza imibereho y'abatishoboye barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Aba bamuhaye ubufasha ni urubyiruko rw'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bibumbiye mu muryango ARG Igihozo. Ni urubyiruko rw'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi biga muri Iprc Kigali. Nashimira ARG n'ubu ni mwebwe yabasize hamwe mukishyira hamwe mukareka ubwana mukababaga n'igihe kitaragera, bamwe bakaba ababyeyi b'abandi bantu. Nashimira n'ikigo cya PRC ko cyakoze ibintu bikomeye cyane. Barahagurutse abana bahigaga aribo baje kunsura asanga ndi mu bwigunge ndi mu nzu yenda kungwa hejuru. Ndashimira EPRC ubuyobozi bwayo bwose, ibintu bankoreye banyubakiye inzu ubu nyisohotsemo nubwo naba naburaye ntawabimenye. Aba bamuhaye ubufasha ni urubyiruko rw'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bibumbiye mu muryango ARG Igihozo. Ni urubyiruko rw'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi biga muri Iprc Kigali. Bafite intego zo kwibuka, guharanira kubaho kandi neza, kwirinda ndetse no kurerana. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu bice bitandukanye by'igihugu banze guheranwa n'ingaruka zo kubura babo n'ibyabo, maze bibumbira mu miryango itandukanye hanini igamije gufashanya. Iyi miryango ni nayo irimo ARG muri Iprc Kigali. Uyu muryango watangiye gutangira umuryango twari dufite ikibazo cy'ubwigunge no gutatana cyane. Icyo gihe rero twatangiye umuryango kugira ngo icyo kibazo cya mbere cyane n'ubwigunge no gutatana tubanze tukikemure. Ndabyibuka neza mu gihe abanyeshuri bazaga baboherwa na farije baje bafite ibindi bibazo nanone bikomeye. Baje bamwe basize amazu yabo bayafunze, ubuzima burabatonda. Turareba turavuga ati noneho rero ko umuryango wacu wari tumaze kuja kandi umaze kugira imbaraga, turabakira tumajyana mu mafamiye. Tumaze kubajyana mu mafamiye abana batangira guseka, batangira kuganira ndetse baduha n'ubuhamya bwabo. Mbese ubona ko ni ibintu bishimishije ku buryo ndetse n'ubuyobozi bwaho bwatemberaga mu kigo bukabona abana bari mu mafamiye, babonaga ari ikintu cyiza cyane. Abana ubona bateta ku babyeyi bakora twa dufete, ndetse ndibuka hari n'igihe twize kuorganiza amarushanwa y'imikino habaho gusimbuka, gukina imipira za vole. Amafamiye yitwara igikombe, famiye yitwa inshuti yagitwaye, kuko ukabona ko abana bamaze kugera ku byishimo byiza ARG ihora yifuriza
abanyamuryango bayo. Nyuma y'uru rugendo rutoroshye rwo kwishyira hamwe, aba banyeshuri batangiye ibikorwa bigamije gushyira mu bikorwa intego z'uyu muryango uko arenye, kwibuka, guharanira kubaho kandi neza, kwirinda ndetse no kurerana. Uyu munsi batangiye kubona umusaruro w'ibi bikorwa. Umuntu wese wabuze abe, umuntu wese wabuze inshuti ye cyangwa se umuvandimwe, ubundi ahora mwibuka. Ariko igihe cyo cy'icyunamo iyo kigeze, ari nicyo gihe cyo kwibuka. Rimwe na rimwe ari naho bitajya bikunda gukomera cyane, kubera ko ntabwo biba byoroshye ko umuntu yongera agasubiramo, navuga nka video y'ubuzima bwe muri Jenoside. Rero rimwe na rimwe niho usanga abantu imitima yongeye igakomereka, ukabona ko abantu basa nk'abacitse intege, ariko twasubira muri ya miryango tukongera guhuza imbaraga. Ibyo rero biradufasha cyane, tukabasha gukomeza kwiyubaka. Ariko nubundi iyo tugenda twibuka, niyo mpamvu ufata gahunda yo gusura inzibutso, tukajya no kuzikoraho amasuku, tukahatunganya mu rwego rwo guha agaciro abavandimwe, inshuti ndetse n'imiryango yacu. Ibi byose byakozwe hagamijwe gushyira mu bikorwa intego imwe nyamukuru, ari nayo yatumye urubyiruko ruhurira muri IPRC Kigali kwiga kandi bagatsinda. Iyi ngingo nayo igamije kugera ku yindi ntego imwe muri enye z'umuryango ARG: guharanira kubaho kandi neza. Ibi aba banyeshuri batangiye kubigeraho, kuko uyu munsi iri shuri riri mu mashuri yigisha ubumenyi ngiro y'icyitegererezo mu Rwanda, atari mu gutanga uburezi bufite ireme gusa, ahubwo no mu kubaka imibereho y'Abanyarwanda by'umwihariko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ingingo igaragaza indi sura nshya y'icyahoze ari Eto Kicukiro. Mu binyacumi bibiri by'imyaka bishize, iri shuri ryari rifite isura abantu benshi batakwishimira kubona. Uyu munsi ni ishuri rirera abagira uruhare mu kubaka iki gihugu. Ibi byose bigerwaho binyuze mu yihe nzira? Nuko tutita gusa kugira ngo umuntu twigishe ibyo by'imyuga n'ubumenyingiro, tugomba no kurera, tugomba no gutoza umutimanama. Ibyo ngibyo rwose ni ibintu dushyiraho imbaraga cyane, dukurikije amateka n'ibyago byaguriye u Rwanda rwacu. Iyo abantu baza kugira umutimanama mwiza, baza kumenya yuko umuntu ari mugenzi we, ntabwo bari kwicana. Kandi aho ngaho uruhare rw'urubyiruko ni uruhare rugomba kugaragara. Ni nayo mpamvu tugira gahunda zihariye zo gutoza uwo mutimanama binyuze mu itorero. Iyo bari hano mu kigo, mu rugerero, tukabinyuza mu biganiro bitandukanye, mu byo tugenda tubaha. Ibyo ngibyo rero binafasha kugira ngo koko twubake wa Munyarwanda mwiza, wa Munyarwanda ufite umuco, ufite indangagaciro zigomba kuranga Umunyarwanda, ugomba kumenya kirazira mu muco wa Kinyarwanda. Umunyarwanda uzaraga abana b'u Rwanda rwiza. Iyi niyo mpamvu iri shuri ridashyira ingufu mu burezi gusa, ahubwo no mu burere. Uburere nibwo nkingi ya mwamba mu kumenya amateka y'u Rwanda ku rubyiruko, bukaba umusemburo wo kurinda ibyagezweho. Ngurwo u Rwanda twifuza. Ngiyi impamvu IPRC Kigali ikora byose bishoboka mu gutanga uburezi. Uburezi bufite ireme. Uburezi bufite uruhare mu kubaka Umunyarwanda w'ahazaza. 1, 2, 3.